nukurota uri mu ishuri. Iyo urose uri mu ishuri wagiye kwita inka. Kurota inka. Kurota inka. Kurota inka rero bugiye butandukana. Harimo kavuga uburyo bubiri gusa. Kubona umuntu ari mu ishyamba ry'inzitane. Rinini. Akabona ari kuryirukankamo ntirihera. Akabona ryicayemo aryamyemo. Akabona ari kurigendamo arimo wenyine. Akabona ishyamba. Nshaka kudusobanurira. Inzozi umuntu arota yambaye ubusa. Busa. Iyi ni Humura Program TV. Umuryango mugari w'ijambo ry'Imana. Ishakiro ry'ubutumwa bwiza. Wawe ikaze. Gino nawe dufatanye kwamamaza ubwami bw'Imana. Yes, reka nizere ko umeze neza uri amahoro shuti muvandimwe wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu. Nitwa Prince Robert Muhungu w'Imana n'abanyarwanda. Iyi ni Humura Program TV ndetse na Yada TV tuba twahuye kugira ngo dukomeze twubake ubwami bw'Imana. Kuri kamera ndi kumwe na Reverend Pasteur Shimimana Jean Marie Vianney. Niwe tugiye kuganira mu kiganiro kitaraza kuba kirekire, ariko murarikira kuza kugikurikira kuko urumviramo byinshi byagufasha mu buzima. Nyarukira kuri Yada Limited hanyuma urebeho filime turi gutegura. Ni filime nziza zubaka umuryango. Ibintu bikomeze kugenda neza. Mushumba waramutse neza. Amahoro y'Imana abana namwe. Yesu ashimwe. Yesu nahimbazwe iteka. Maze iminsi wugiye mu biki? Ewana, maze iminsi ndi gusenga. Nsenga kugira ngo Imana ikomeze kugira neza. Yego. Ni gusenga uyu munsi turi gusenga ku giti cyacu. Umuntu ni gusenga ku giti cye. Kabisa. Nabonye muri za nsengero hafi 1900 bafunze. Nubwire n'eshanu nibarezo babashe gufungura. Eko, nenzo bafunguye ejo bundi. Ariko abantu biteguye no gusora. Usoro wa madini. Tabira nabonye mutabaza ari kuvanga muhe miliyoni 100 bigire neza umushinga ngo tuzakora ikosa. Gusoresha idini ntibiza bibindi bindi. No subundi idini risanzwe dasora. Arega buriya. Yego. Okay, sinana byinjiramo cyane ntabwo nshaka no kubimenya. Tuzakora ikiganiro cyabyo. Yego. Kwacyo. Hanyuma tuje mu kiganiro nk'uko nabivuze kitari kirekire. Ni ikiganiro mu minsi yashize nabonye uri gusobanura inzozi zigiye zitandukanye. Ndavuga ndifuza ko tuzaganira ari inzozi ngewe ubwanjye nirotera nkabura ibisobanuro byazo. Ariko iyo ndi hano mpamagarariye abandi bantu bajye gukurikiza iki kiganiro. Reka dushyire imbere y'Imana. Ubundi hari inzozi zigera muri eshatu numva nshaka ko dusobanurira, kandi abantu benshi bakunda kuzihurizaho, nanjye bajya bazimbaza ngo nimbasobanurire nkabafasha. Ariko turaba nk'umushumba unafite n'impano yabyo, kuko gusobanura inzozi nabyo ni impano. Yego, gusobanura inzozi ubundi rimwe rimwe kenshi abantu bashobora kubyita ari ibintu biri aho. Yego. Hari n'igihe umuntu ashobora kurota akabwira umuntu ngo narose gutya hagati amusobanurira uko abyumva. Ngo narose wenda ngwa mu mazi. Ubundi akamwira ati buriya ugiye kujya muri Amerika. Kuko nazi ko kujya muri Amerika bambuka inyanja ya Mediterane cyangwa se yake. Nyamara nagahita mvuga ati ugiye gupfa. Ugiye gupfa. Kandi nazi wenda icyo bisobanuye. Ubundi mu buryo bwo gusobanura inzozi, umuntu aba akwiye kumanza kureba niyo utabonye umuntu uzi gusobanurira. Umanza kureba ngo zatangiye gupfa. Ubundi inzozi zirimo parte eshatu. Abantu bajye banabyumva. Hari igihe umuntu akubwira ngo narose ngo nsobanurire ngo narose ngo ibijumba. Wakubwira ngo narose ibijumba, ngo narose ngo mbone ibijumba, ngo narose ngo mbone inzoka. Ubwo busobanuro bw'izo nzozi kuko tubona inzoka se wabonye kurya, wabonye bigenda yiruka, wabonye iguruka ko hari n'inzoka ziguruka, wabonye se yurira inzu byagenze bite. Niko ubusobanuro inzozi ziri parte eshatu. Uko byatangiye, igihimba hagati, uko zagenzemo hagati, hanyuma uko zashoje. Yego. Niko ubusobanuro buri ibyo bintu bitatu. Ubwo ngo ubusobanuro inzozi agomba kumanza kumenya zatangiye gute, ese zagenze hagati byagezemo ya nzoka yaje nyireba. Igezemo hagati yuriye irandwanyije, hanyuma nyuma ariko inzoka nayishe cyangwa se yanguvuyeho iraguruka ndayibura. Cyangwa se yandumye, cyangwa yandumye kwa muganga. Ndiko kwa muganga bampa imiti barangombora cyangwa ndabyimbagana birikiza. Mbona umubona ikiganza kiraje kinkoraho harakira yanakira. Nibwo ubusobanuro burimo aho ngaho rero.
No rero. Reka turi twisengera Imana. Tubadusenga Imana tuganire. Uwiteka Imana ishobora byose. Turagushimiye ko wabanye natwe uyu munsi wa none. Turagushimiye ko watugiriye neza, turagushimiye ko waturinze mu izina rya Yesu Kristo ukaturwanirira. Rero nsengeye abana bawe, nsengeye ubwoko bwa kugira ngo ubugire neza. Imbaraga zikomeye z'Imana zibazeho. Ubuntu bw'Imana gucanwa ku Uwiteka ibagote bazenguruke. Urakoze Kristo Yesu ku byose ubikoze. Kandi umuntu wese ugiye kumva iki kiganiro kumva inzozi akunda kurota nasobanukirwe nawe umuha umugisha wawe ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nguhaye ikaze hanyuma ndahera ku nzozi abantu bose bakunda kurota. Inzozi zo kurota uri mu ishuri. Yego. Imana iguha umugisha. Izi nzozi abantu benshi bakunda kuzirota. Ariko ntibasobanukirwe icyo yashatse kuvuga. Rimwe na rimwe yabibwira umuntu hagati amusobanurira ibintu bitabaho. Ariko uyu munsi njyewe ndashimira Imana ko icya mbere Imana yampaye impano yo kumenya gusobanura inzozi. Kenshi ni umuntu amamagaye kambwira ngo yarose ndamuganiriza hanyuma ariko yakimbwira ngo narose gutya ako kanya Imana iti njyana mu iyerekwa igahita imbwira icyo inzozi zisobanura. Ako todo suite akikubwira ati narose. Narose gutya akimbwira gusa ijambo rya mbere ryonyine gusa. Akikomeza gatoya. Mita numva icyo Imana yabwiye. Ahita mishurira. Nkamureka gasoza. Nawe ni wivunika ni gutya. Hanyuma hari n'igihe abimbwira. Mwumva nawe usobanura ubuje. Kuko ngiye utaraza. Ntabwo ngusobanurira. Umwihoreye ndakugira ni inzozi zawe nazumvise ariko ubusobanuro ndabubuze ma akanya gato manze senga Imana za nzozi nkajya kuzisengera namba kuzisenga Imana ikambwira icyo washatse kuvuga nawe nkamuhamagara amwe ni inzozi zawe sobanuye gutya abantu babizi tumaranye igihe baraza kubyandika muri komantere babyandikemo njyewe niko mbabwira hanyuma rero inzozi za mbere wambajije ni ukurota uri mu ishuri. Iyo urose uri mu ishuri wagiye kwiga wambaye uniforme biri muri parti nk'eshatu. Parti ya mbere ni ukubona urota uri mu ishuri rya nasari cyangwa se rya primeri wambaye uniforme ya primeri cyangwa se uri muri nasari. Kandi icya mbere uri mukuru uri mu musaza nushaka wararangije cyangwa se utaranize neza ngo ubaze roba reba nk'imyaka ufite umuntu ungana nawe utarize n'ishuri na rimwe akabona ari muri gardien cyangwa muri primaire yigana ba megan afite imyaka 40 cyangwa 38. Ese ikigeragezo icya kabiri ni ukurota ubona ukora ibizame muri rya shuri ukabona utabitsinda bigutsinda ukabona ukora ibizame ikizame cyaza ndashaka kutabihuza ukabona ikizame cyiza kikakunanira nka donc ushinzwe ibizamini akabiguha ukabona abanyeshuri bagenzi bari gukora ariko wowe wajya gukora n'ibibazo bikakwibagirwa izo nzozi narayinzira rimwe cya kabiri ukabona uri kurota wajya gukora bikanga ukabona birikwanira rimwe na rimwe bakaenda batwara urupapuro ahubwo ngiye n'ikizame ngo ndi mu kizame nkora bwa mbere urupapuro ruranga bajya gukora ku rwa kabiri nabyo gutyo barinda bakwaka barometa wowe utashoje nashoje aho ngaho rero nubibona itegure ko imbere yawe hari ikigeragezo cyangwa se ikigeragezo urimo kiracyakomeje aho nurota izo nzozi acyafite intambara menye neza ko cya kigeragezo urimo kigikomeje cyangwa se ibintu wasengeraga usaba Imana sha ntago biraba kugeraho aho ngaho cyangwa se imbere yawe uyu munsi ushobora kuba uguwe neza ugaruta izo nzozi utarabigeramo menya neza ko imbere yawe hari ibintu ugiye kwinjiramo hari urugamba ugiye kwinjiramo cyangwa se ururimo ariko ruri kontinuye uracyakomeje uracyatsindwa aho hantu aho tutaraharenga urose none uri gukora ikizamini ukabona uri kubishwanyaguza ibintu biri kugenda neza none icya kabiri muri za nzozi za kabiri uri mu ishuri ni ukurota uri mu ishuri rikuru yego swat uri muri secondaire swat uri muri kaminuza
soit uri muri kwiga maîtrise cyangwa doctorat doctorat hanyuma ukigubona bya bizame uri kubita ese usho ko no muri primaire ariko bakuzana ibizame ukabona uri kubitsinda cyangwa se ukabona ugiye gukora ikizame cy'akazi ukabona kugitsinda n'iyo ni ishuri aho ngaho rero hita witegura ko ugiye kwakira umugisha hita witegura ko ibibazo warurimo imana ibigutsindiye yego hita hita witegura ko ibibazo warurimo ugiye kubisohokamo swati bwa ari ubushomeri yaba ari ibigeragezo runaka yego aho hantu ugiye kumenya ko ugiye kubivamo menya ku isaha y'Imana yageze ku buzima bwawe aho ngaho menya ko ishuri wari uri muri kwiga rirangiye yego urumva aho ngaho nawe ushatse wakwigurira agafanta yego wakwigurira agafanta ukakanywa nizo yego ndi wakwigurira agafanta ukakanywa ibintu babigiye kugenda neza ngo umuntu wa Lairose nzozi cyangwa se cyose ndakubwiye ngo aho ngaho tangishe kabaganye nange ko ibintu igenze neza izo ninzo zizambere zo kuro turi mu ishuri ukora ibizamini wambaye uniforme yo muri materineri kake na koto ni kubavutse kera bikiriho uyu munsi nibikiriho izindi nzozi zikomeye cyane abantu benshi bakunda kurota abantu benshi bakunda kurota kandi ukabana bari kuzisobanuza ninzozi zijyanye n'ikintu bita inka kurota inka rero ubuye butandukana harimo kavuga uburyo bubiri gusa n'uburyo bubiri inka bisobanuye nko mu buryo bubiri nubundi yego icya mbere nuko urota inka uwo ni kwirukankana ikakwirukaho inka ikakwirukaho ukazamuka kuzamukaho wamanuka kumanukaho watamika gutambikaho ukabona izana amahembe ishaka kukwica nujya amahirwe ukakangwa kitakwisha usashimira uwiteka icya kabiri nuko urota inka ari nyinshi zikureba nabi cyangwa si inka z'umwaku z'iminahi bazi kubwira ngo akira inka uziragire dore izi inka niza ukabona ari uziragiye ukabona uri umushumba wazo ukabona mbese ufitemo isho ry'iminahi ahangaha nurota izo nzozi z'izo nka niyo nka ikwirukaho itegure ko imbere yawe hari ikigeragezo gikomeye no kukivamo usibye gufata igihe cyo gusenga imana nujya ngo uzakivemo kizaba kigoye kizaba igihe kitoroshye ugiye kwinjiramo swati waba ukirimo ubanza ubyumve imana ishobora kukurotesha ukirimo cyangwa se ugiye kukinjiramo ariko niba ukirimo menya ko kigiye gukomera kuruta uko cyari kiri yego kiracyakomeje kigiye gukomera kuruta uko cyari kiri cyangwa se nturakinjiramo ugiye kukinjiramo aho hantu rero naho uzahita ufata nk'amasengesho y'iminsi nk'ibiri usenga imana icya kabiri ni inzozi z'inka ubona inka bakuzane nk'inka nziza inka nziza y'igikundiro ukabona uri kuyireba imbere yawe ese ukabona uri kuyikama ukabona ujyanye nk'icyanka bya bindi bakamira amabyita icyansi ese ukabona iri guhaka ese ukabona n'inka nziza uri kuyuhira uri kuyihira kurya neza mbese n'inka nziza y'igikundiro cyangwa se n'inka nyinshi zibyagiye ukabona uri umuyobozi wazo cyangwa se uri nyirazo cyangwa se uri nk'umushumba wazo uraziragiye zizagiye ahantu mu bwatsi ziri kurisha mu bwatsi butoshye ahangaha rero niba uri mu kigeragezo ukaba wari ukimazemo iminsi menya ko ugiye kukivamo menya ko igihe kigeze imana ntiyaba inakumenyesha ko aho ngaho menya neza ko imana igiye kugubesinga iguhaye umugisha uvuye mu ijuru menya neza ko ugiye kwakira ibintu umaze iminsi usengera menya neza ko ugiye kwakira ushobora kuba umaze iminsi usengera iduka ryawe ryaranze warabuze abakiriya ushobora kuba umaze iminsi usenga usaba imana ibyangombwa ushobora kuba umaze iminsi usenga usaba imana akazi ushobora kuba umaze iminsi usenga usaba imana urubyaro ushobora kuba umaze iminsi usenga usaba imana inzu ikintu cyose wasengeraga cyangwa cyagezeho umaze iminsi urimo menya ko igihe cyacu kirangiye
Menya neza ko ugiye kubona kwakira umugisha mu biganza byawe. Yego. Aha ngaho nurota aha n'abantu rero bajyaga bavuga ati nurota inka. Uzaje menya kurosa ibigeragezo ariko urumva ntibazi kusobanukirwa ibyari. Okay. Ariko urumva tunashinyira ku izanzozi za Yosefu. Yabwiye umfarawo. Arambwira ati izi nka z'iminahi warose ni imyaka 7 nziza. Imyaka 7 inzara. Izi warose z'iminza nziza. Ni imyaka y'uburumbuke. Kandi tuvuze uburumbuke abamo blessing nyinshi. Ntarese blessing nyinshi. Akazi. Bo erega iyo uvuze uburumbuke harimo akazi. Harimo urubyaro. Harimo kwambara. Harimo kurya. Harimo igikundiro. Harimo igikundiro. Harimo favor nyinshi. Izo favor n'izimana ibikugiriye. Hari promotion mu kazi hari ndombyo n'ibyo byo. Byose umuntu yakire nawe amenye ibyo yasengeraga cyangwa yasabaga Imana. Aha. Pastor, hari izindi nzozi zikomeye abantu benshi bakunda kubona. Bakunda kuzirota. Kubona umuntu ari mu ishyamba ry'inzitane. Rinini. Akabona ari kuryirukankamo ntirihera. Akabona ryicayemo aryanyemo akabona ari kurigendamo arimo wenyine akabona ishyamba ry'inzitane nirirangira nirirangira izo nzozi zisobanura iki mana yanjye reka nkubwire rero kandi izi nzozi abantu bashobora kubona kuzirota rimwe na rimwe birasobanukirwa ibyo ari byo yego ukabona uri mu ishyamba uryirukankamo urimo kurigendamo ese uri kugenda buhoro ese uri kuryihishamo yego abantu bakwirutseho cyangwa se w'ubwaburirimo reka nkubwire nurota izi nzozi uzamenye ko imbere yawe bikomeye buriya reka nkubwire abantu benshi bararota ntibasobanukirwe ibyo barose yego ariko aha hantu nurota ibi bintu menya ko imbere yawe hari ikigeragezo gikomeye yego cinzitane ugiye kwinjiramo mu buryo buteye ubwoba yego bizagusaba kugira ngo uzasenge Imana ikikwambutsemo bizagusaba kugira ngo uzasenge Imana ikigukuremo bizagusaba kugira ngo uzasenge Imana ikikurindiremo ariko hano hantu ubu ugiye kwinjira mu kigeragezo ubu ugiye kwinjira mu bibazo biteye ubwoba usibye gusenga nk'amasengesho y'iminsi nk'itatu yego Imana ikakurinda nicyo rero bisobanuye basta abantu badukurikiye rero bakwiye gufata umwanya bagasenga kandi abantu benshi bakunda kurota izi nzozi wenda dusa nkabitsa ku musozo hari indi nzozi imwe nshaka kudusobanurira inzozi umuntu arota yambaye ubusa busa ukava nka hano ukajya nka 15 ukashiduka wambaye ubusa ukongera ukagaruka ukaza wirukanka izo nzozi zisobanurira ubundi harimo usobanura nka bubiri yego harimo usobanuro bubiri rimwe kenshi rimwe na rimwe abantu batapfa gusobanukirwa bazi ko harimo ubusobanuro bubiri ubusobanuro bwa mbere kurota umuntu yambaye ubusa wenda ari nko mu bantu benshi icya mbere Imana iba ishaka kukwereka ko ushobora kuba wifitiye icyizere mu buzima bukomeye ugiye kwinjiramo wifitiye wowe over confidence nokuriya yirase yo bikamuga ati bitegeje umugaragu wanjye yo icyo ni kimwe yego icya kabiri birashoboka ko Imana ishaka kwereka uyu muntu ko ashobora guhita afata umwanya wo gusenga kugira ngo Imana imugarukeho biterwa buriya biterwa n'uko umuntu ahagaze muri icyo gihe na situasiyo yarimo imaje kushaka kubwira ati wenda mbere yawe usenga Imana kugira ngo wongere mu bugingo wongere ubeho neza kuko mu bugingo bwawe wenda hari ikiri kuburamo hari ikiri kukwambura umwambaro wawe cyakwambuye umwambaro wawe rwose iki kintu gihagarike wongere wambare umwambaro yego kugira ngo Imana ikwereke urumva ni ibintu bibiri bisobanutse ni ibintu bibiri uyu muntu niba asanzwe akijijwe akaba ari umukizwa Imana imwe ntacyo umutima uri kumushinja ntacyo umutima ugushinja wowe ubwawe wibyara ukuntu uri abizera tujye tuvugisha ukuri hari situasiyo umuntu ageramo umutima ukaba umushinja ibyaha ariko niba umutima udagushinja ibyaha Imana ishaka kukwereka ko wifitiye icyizere mu buryo mu mirimo yawe ya buri munsi ukora yego mu mirimo yawe swati
kwa bati njewe ngiye kuzakora ikigo cy'amashuri ukigira icyo kizere uva confidence kwa bati nza bintu byawe nubwo nta kintu mfite nta kintu mfite ariko mbihagazemo ariko namba y'ubusa buri buri ariko ariko mbihagazemo icyo ni kimwe icyakabiri niba umutima kuko nawe ubona kugushinje imana yakoreye ko wambaye ubusa urumu patanga ari byaho ugiye kugwamo imbere ari byaho ugwamo imbere hariya irifo ko utanya gusenga imana kugira ngo ikwambike imbaraga urumva rero n'ubusobanuro bubiri ahubwo tusoza umushobora kwibaza ngo ndamutse ndose ibyo bintu byose twavuze cyane cyane byanye nibigeragezo nakora iki Ese ni iki gituma imana ikwereka izo zose zibigeragezo kugiye guha intambara zikomeye imbere yawe icyambere Imana ibishimana bishaka kukwereka ko ugomba gusenga ko atake ziri imbere yawe zigomba kugera. Reka ngo urugero. Jewe ibyo gufunga urusengero ni nje warangaye. Gute? Ni nje wirangayeho. Njewe tukiri ku makaro urahazi muri ya sare ya mbere. Imana yanyeretse ko narose nijoro. Imana namwe ngo mbona imodoka y'irondo. Imwe y'umurenge iraje avuyemo daso araje yari umwe mbona umuyobozi w'umurenge baraza ngo baje kudufungira banyaka ibyangombwa by'urusengero bambaza buri kimwe cyose ndabibereka basanga biruzuye ariko finaruma baburi kintu bambwira barafunga babati nubwo bifite ariko turafunga nako kafite ubwoba mu gitondo ariko buryo yunze gufata umwanya nkasenga imana cyangwa se nkanabireka sima nagiye gushaka indi sare yego kuko imana yamaze kubimishurira nyuma se ni barafunze yego baraje banyaka ibyangombwa nabibereka byose koko uko imana yabinyeretse niko byageze kandi koko haje uw'umurenge haza uw'akagari hazana daso umwe uko nababonye niko bafunze yego ariko imana yari yabinyeretse kabiri buri imana ashaka kunyeka ko nangira guhasa nkuba ndetse no guta amafaranga ni ewe bura imana ari kukubura ariko ndaje amafaranga ndayata nyine aratakara ariko imana ari yabimbwiye yego urumva rero muri make imana ibishaka kukwereka ko imbere yawe ufata umwanya usenga kugira ngo imana ikugirire neza amen mu minsi ishize narose ngo muri bagiye kumfunga neza yego mbona pe bagiye kunyambika amapingu bagiye kunyambika ariko niba yanyambika ngo baranwa ariko ngiye kugera ku biro bya brigade ni brigade harya bya kuri buribu sha sinzi ngo mbona bancishije inyuma guke ya ribu ya brigade ngo mbona barandi kwenda agenda kaka ngutse mu gitondo mbwira umugore nasenze iryo joro ndasenga reka ngubwire bwakiye mu gitondo nyifite ubwoba nkomeza gusenga imana hashize iminsi ibiri reka ngubwire icyo kufunga cyahise cyiza nakibonye n'amaso yanjye n'amaso yanjye n'umugore arakibona imana ariko yakindira ko nari magenda nagize gute imana yabibishuriye sinongeye gukora bwa buyobe bwo kudasenga aha imana ibinkuriraho rero magambo makeya n'urote ibyo bintu shaka umukozi w'imana agufashe gusenga cyangwa se wowe ubwawe senga niba ubishoboye ariko niba utabishoboye shaka umuntu agusengera imana Pastor no mu byo gusobanura inzozi nanone ushobora kubivuga gutyo uyu munsi umuntu ugiye kurota inzozi ushobora kurota nyine wambaye ubusa wende ugahita wisobanura uko tubivuze uko tubivuze ariko iri fwe kumanza kumenya ngo deroma y'ito gikorwa yagenze ite aho ngaho rero ntabwo urubuze kubyisobanura wowe ubwawe shaka umukozi w'Imana gufashe yego ariko nawe wabisigiwe kandi wabisigiwe nyine arega buri areka kumbwira Robert abantu bose babaye ngo ba prophete abantu bose ngo babaye ba prophete cyane nabonye n'undi wiyanditseho ngo prophete runaka n'ukuri kw'Imana nta nubwo araba n'umukristo wamubonye heze nahabonye kuri YouTube kuri YouTube urumva bose babaye ba prophete ariko abakozi b'Imana baracyahari nanjye ndimo nanjye ndacyahari abandi babaye ngo ba pastor abandi babaye ngo ba apotre ba apotre babaye benshi ba bishop babaye benshi umuntu aba apotre ataranasengerwa umuntu aba apotre ataranabatizwa rero wowe badukurikiranaga imana iguhe umugisha duhamagare kuri 0782 65 39 67 67 turagufasha hanyuma imana iraza kubana nawe ariko niwibagirwe gukora subscribe uyikore rwose uyikore kugira ngo ikomeze kugenda
neza. Reka fata umwanya ashimire umuntu wese wabanye natwe muri iki kiganiro, icyo utasobanukiwe, icyo wumva utanyuzwe muri commentaire biremewe. Ashimiye rwose turahorana. Oya, maze iminsi ni gusobanuzozi abantu bakarika muri commentaire ngo nyina rose gutya. Mpita ngusubiza. Nkinyuma gutya nagusubiza kuri email yawe ugatubyakira ukabibona. Mpita ngusubiza rwose kuri yada. Oya, mpita ngusubiza. Niba rose izindi nzozi uzazitwandikire. Uzandikemo. Tuzagusubiza. Mpita ngusubiza. Tuzahera kuri commentaire z'iki kiganiro. Z'iki kiganiro. Tuzahera kuri commentaire z'iki kiganiro. Ariko kenshi ari n'igihe mpita ngusubiza. Ariko nyirizina nkakora ikindi kiganiro subirizamo nabandi bose. Okay. Nkakoze kubana natwe Pastor Shimiye, wakoze kutuganiriza. Reka ubwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka. Shalom na ubuta. Amena.